Mariana yari umukobwa mwiza cyane w'umupolisi kazi. Ku kazi baramwizeraga kubera ko afite ubuhanga buhambaye mu gufata ibisambo. Nuko umunsi umwe aza kubona igisambo mu mugi kibye, acirukanka we n'abagenzi be, nuko igisambo kiza kwinjira mu nzu aza kugifata ariko agifata ari wenyine. Nuko bararwana, mu gihe barimo barwana akomeza nayo kwirwanaho. Nuko agikuyemo maske asanga n'igisorekeza cyane, yarakibonye kwihangana biramunanira, nuko aratwarwa aramwitegereza. Ariko kubera ko yari igisambo aravuga ati nta kundi ngomba kugifata. Nuko igisambo kibonye ko Mariana yaratangiye gutwarwa gihita kimubwira kiti rwose tuzasubire mukobwa mwiza. Umusore arirukanka arigendera. Nuko Mariana ayoberwa ibibaye agira umushinya mwinshi cyane ko igisambo kimucitse, igisambo nacyo kirirukanka gihita gihunga. Nuko Mariana n'umujinya mwinshi aravuga ati sha nzagufata umunsi umwe urabeshya. Mariana akomeje kugenda ahiga wa musore w'umujura. Umunsi umwe arimo atembera mu mugi, Mariana aramubona, nuko ahita aza yirukanka ahita amufata ati ndagufasha sha. Umusore ati ariko se wowe kuri hano uri mu biki? Ese ubundi mbonye ute? Mariana ati uratekereza ko se njyewe sha ntakubona? Burasoroze ko wancitse wumvaga njye ntazakubona, buraho nakubonye. Zana amaboko ngo shyiremo amapingu ti kandi ni wanga ndahita mpamagara abandi bapolisi bagenzi banjye baze bamfashe tugufunge. Nuko umusore yumvishe ko Mariana agiye guhamagara abandi bapolisi apfuka Mariana n'umunwa aramukurura amwinjirana mu nzu y'iwabo. Mariana atari ko uri mu biki? Ndekura nigendere ariko ndekura mbanze ngufata ariko ngushyiremo amapingu. Ariko wandetse umusore yanga kumurekura arakomeza mukurura mu nzu aramujyana. Mariana agakomeza ati ariko se ni iki kitari kugenda wandetse ukandekura? Ariko ubundi uranshaka hehe? Nuko umusore amugejeje mu nzu aramurekura. Mariana aravuga ati rero wa musore we bitewe n'ibintu urimo nkorera ubu ngubu ntago ugifite icyaha cyo kwiba gusa, ahubwo hiyongeyeho n'icyo kunshimuta. Ubu rero nona urafashwe ugiye gufungwa ujyanwa muri gereza. Zana amaboko vuba. Mariana akivuga ibyo ngibyo ise w'umusore arahinguka ati ariko muhungu wanjye niba icyo uri kujya mbere? Nuko umusore abura icyo abwira se arangije aravuga ati papa nta kintu kiri kuba, uyu mukobwa uri kubona rwose ni girlfriend wanjye, ni umushuti wanjye dukundana. Nuko Mariana arumirwa arashishika ngo yumve ibyo umusore akomeza kwisobanura ati papa rwose n'umukobwa arimo arisohokera ari kwitahira? Ise arumirwa ngo mukunzi wawe niko sha ukundana n'umupolisi kazi se? Nuko Mariana arangije nawe yungamo ati yego rwose nkundana n'umuhungu wawe muzehe, kandi nanone ndi umupolisi w'umugenzacyaha nyakubahwa mubyeyi wihangane nyine kubibaye. Nuko papa w'umusore amaze kumva ko Mariana ari umupolisi kazi kandi umugenzacyaha atangira gushya ubwoba atangira gutitira ati none Ricardo muhungu wanjye niba iki biri kujya mberera? Ricardo aravuga ati papa rwose ntugire ikibazo. Umupolisi kazi nababwira umusaza ati rwose muzehe tuza nta kidasanzwe kirahangaha, nubwo rwose ndi umupolisi kazi ariko nkundana n'umuhungu wanyu. Umusore arakomeza ati ariko wibwira papa ngo ukundana n'umuhungu we? Vuga ko ukundana na Ricardo nibwo arabyumva neza niyo mazina yanjye. Nuko Ricardo abwira papa we ati rwose papa tuza, nuko ubu ngubu nyine yaraye mu kazi niyo mpamvu aje ahangaha yanze kugenda atansuhuje. Nuko ise w'umuhungu akomeza kugira ubwoba bwinshi ariko aravuga ati nta kibazo da niba ari uko bimeze reka mbyihorere. Nuko ise w'umusore arongera abaza umupolisi kazi ati ese mukobwa koko uranyizeza ko utagiye kuzagambanira umuhungu wanjye? Nuko umupolisi kazi abura icyo avuga ariko aravuga ati rwose muzehe humura umuhungu wawe ntacyo azaba. Umusaza ati noneho ndumva ari byiza ariko se muhungu wanjye kubera iki isheri wawe utamutumiye mu nzu nibura ngo umwicaze? Ntabwo yari azi ko baba bari kurwanira hanze igihungu kikamushimuta kikamwinjiza mu nzu y'iwabo. Wa muhungu wanjye rwose wakawe wamwinjije mu nzu kuko ubu ngubu bavuye ku kazi arashonje afite inyota. Ricardo aravuga ati rwose papa humura arimo arataha.
kandi nanone abari no mu kazi ntago yakwicara ngaje kurya icyo ashaka no kwitahira. Nuko umusaza akomeza kumirwa aravuga ati ariko se yereka mbyemere ko ari gutaha. None se ko ntigeze mbona musezerana wenda ngo munahane n'akabizu. Ricardo wakabaye umuha akabizu kamwifuriza kugenda neza. Umusore aravuga ati ariko papa rwose wihangayika nabyo ndabikora nta kibazo. Umusore akomeza kubwira papa we ati buriya nyine twari twagize isoni zo kuba twahana akabizu, ariko buriya nzamutumira dusangire ubu ngubu ari gutaha. Rwose papayi wikomeza guhangayika isubirire mu cyumba cyawe uryame. Ati ariko muhungu wanjye rero kuva ukundana n'uwo mukobwa ni mwiza cyane, ateye neza, asa neza, nta kintu cyakabaye kigutesha umutwe cyangwa ngo ugire isoni zo kuba wamuha akabizu rwose. Nuko Mariana yumvishe ko umusaza akomeje gutsimbarara ngo bahane akabizu aba ari ubu wa mbere agaha umusore. Nuko amaze guhana akabizu ariko byari byo kujijisha umusaza. Nuko Mariana aravuga ati rwose ibyo birahagije mukunzi, papa wawe yarari mukuri, ntago dukwiye kuba twakumva hari ikidutesheje umutwe kubera ko dukundana kandi tukaba twese turi beza. Nuko papa w'umusore amaze kubona ko bahanya akabizu aravuga ati rwose ubu ngubu ni byiza cyane, murasa neza kandi muraberanye bana banjye. Umusore aravuga ati rwose papayi urakoze cyane, ubu ngubu rero igire kuryama rwose uruhuke kuko ubunaniwe uruhuke. Papa w'umusore aravuga ati ariko muhungu wanjye nawe tuza, ndabizi ko buri gihe cyose uhora uhangayitse kandi uhangayika ubuzima bwanjye, ariko tuza noneho. Umusaza arakomeza ati rero Mariana umaze kunyereka gukundana n'umuhungu wanjye, ubu ngubu ndifuza akuzukuru kanjye, ndashaka kuzabyarana n'umuhungu wanjye mukanyereka akuzukuru. Nuko Mariana biramutungura cyane ariko arayumva aranishimye. Papa w'umusore arakomeza ati nizeye ko rwose ari wowe uzampa kuzukuru. Umusore aravuga ati rwose papayi noneho urimo uratuma twumva tudatekanye pe, ibyo bintu urimo uravuga biraturenze. Umusaza arakomeza ati njyewe nta kindi kintu ndi gutekereza mwana wanjye kandi ntacyo nitaye icyo nshaka n'umwuzukuru. Umusore arakomeza ati papayi rero reka umukobwa asubire mu kazi ibindi tuzabiganiraho hanyuma. Nuko barasohoka basiga umusaza mu nzu, Mariana n'umusore basohokana hanze. Nuko bageze hanze basubira mu byabo byo gufatana umwana umupolisi kazi undi ari igisambo. Nuko umusore abwira umupolisi kazi ati burere ibyo twa turimo twiyerekana imbere ya papa birarangiye, ubu ngubu ugiye kumfata ushyiraho amapingu ubikore unjyane. Umupolisi kazi aravuga ati ariko rwose uri umusore mwiza usa neza uteye neza, ariko ubundi kubera iki ukomeza kwiba, ntago mbyumva. Nuko umusore abwira umupolisi kazi ati ibyo bintu rwose biratangaje kandi ntago uko wabasha kubyiyumvisha, buriya papa wanjye uko wamubonye ararwaye cyane afite indwara imukomereye, ubu ngubu kundeba nta mafaranga mfite yo kumwishyurira imiti cyangwa kumufasha ibishoboka byose. Ati buriya yagize indwara yo guhora atitira umubiri kandi ibyo ngibyo bimaze iminsi mikeya bibaye, ariko ko iminsi ishira agenda arushaho kuremba. Buriya uko umureba ntari n'ibintu byinshi cyane adakunda kwibuka kugeza ubwo ashobora no kwibagirwa ko agomba kurya cyangwa se agomba kujya koga. Nuko umupolisi kazi akomeza gutega amatwi kuko ashaka kumenya impamvu n'umusore yiba kandi ari mwiza. Nuko aramubwira ati rwose Mariana ibyo bintu byo kukubwira birakomeye cyane. Umupolisi kazi aravuga ati yego ndabyumva, ariko se kubera iki noneho uticaye ngo wishakire akazi kawe nibura nawe ube umukozi? Koko uguhora ushaka kwifuza ibintu by'abandi ngo byibe urumva aribwo buryo bukoroheye? Nuko umusore aravuga ati rwose Mariana ibyo bihagarike bicecike kubera ko buriya ibyanjye ni birebire cyane ntago wabisobanukirwa byose. Ese urabona ari nde wampa akazi kandi narigeze kujya muri gereza? Icyo ni kimwe rwose, nta muntu ushobora kumpa akazi. Ikindi kandi ngomba guhora nita kuri papa njye ubwanjye njyenyine, ngiye mu kazi se ninde wamwitaho? Urumva rero nta kazi na kamwe nashobora gukora nubwo nta n'uwakampa. Umupolisi kazi arakomeza abwira umusore ati noneho ibyo ndumva ari ukuri, ubu rero noneho
nakabaye ngufatanga kujyana muri gereza ariko ntago mbikoze ariko nanone bagenzi banje barimo baraza uburoro bahita baragufata niba utavuye hano ngugende ntawe ashaka kujya mu byago vahanga hawigendere kandi ugenda amahoro nuko umusore arangije yinginga umupolisi kazi arahubwira ati rwose mbabarira umpe imbabazi nizeye ko ari wowe wabigira mu ruhare kugira ngo mfungwe utabikoze utabigize mu ruhare ntawamfata nta n'uwamfunga uzakora uko ushoboye ntuzansubize muri gereza kubera ko papa wanjye yahita apfa nta wundi muntu n'umwe agira wo kumwitaho umupolisi kazi arakomeza abwira umusore atari ko uri mu biki koko wavuye ahangaha ko bagenzi banjye bagiye kuza bakagufata haguruka umve imbere ugende umusore arakomeza anamubwira ati rwose ndakwinginze Mariana ndabizi ko badashobora kumfata utabigize mu ruhare ubu bwabo ntago bambona kuko niwe umupolisi kazi w'umuhanga kubarusha niwe wenyine wabashije kumfata bo bambuze Mariana aramubwira ati noneho rero ngaho jya mu nzu nonaha ngaha ibindi tuzabivuganaho hanyuma nuko umusore amaze kumva kamubabariye arigendera muri ako kanya na bagenzi b'umupolisi kazi baba barahageze koko aramubwira ati ariko nubwo nkubabariye unyibagirwe utakomeza kujya untekerezaho kuko ibyo ngibyo byatuma nica akazi kanjye nuko muri ako kanya abandi bapolisi baba barahageze batangira kubaza Mariana bati ese afande amakuru ese byakugendekeye gute polisi kaza arambwira ati rwose ubu ngubu njyewe ndimo ndikorera patrouille ndimo nagenda ndeba umutekano kuteye hano mu mujyi ese wowe byagenze gute mugenzi barasubiza ati nanjye byagenze neza arakomeza aravuga ati njyewe ntago cyagisambo nigeze nkibona umupolisi kaza atega amatwi icyo umupolisi mugenzi batari yamenye nuko icyo gisambo cyari kiri kumwe na Mariana ariko akakihorera akakibwira ati igendere nuko umupolisi kazi abwira mugenzi we ati biragoye ko wamufata nanjye rwose ntawe nabonye umupolisi aravuga ati nibyo aragoye kumufata ariko ndabizi ko wowe ntacyo kunanira turakwizera no ku kazi barakwizera kandi twizeye ko nudufasha byose bizagenda neza ikibazo cy'ibisambo muri no mugi kizakemuka burundu nuko Mariana akomeza kumva ukuntu bari kugenda bamushimira arabwira ati rwose murakoze cyane ku kizere mungirira umupolisi mugenzi we arakomeza aramubwira ati buriya rero ni ishema ryacu kuba dukorana nawe kubera ko ibibazo byose duhuye nabyo tubasha kubikemura neza nuko bamaze kuganira bemeranya gusubira mu kazi umupolisi abarigendeye nuko umupolisi abwira Mariana ati ukomeze nawe ugira amahirwe kandi nizeye ko biraza kukugendekera neza kandi uhuye n'ikibazo rwose umbwire umpamagare nuko amaze kugenda wa musore avaho yari yihishe aragaruka aza kureba Mariana kugira ngo bakomeze ibiganiro byabo umusore ahageze umupolisi kaza anamubwira ati rwose uratangaje pe umusore abaza Mariana ati ese uri umupolisi ugiye ntagaraza kugaruka umupolisi kaza ahubwo bari bubaza umusore ati noneho rero nanjye unsubize ibyo ndakubaza byose umusore abwira Mariana ati njyewe buriya rero natorotse gereza ariko uburyo nayitorotse ntago wabyumva nawe buriya nari mfite amezi abiri yonyine gusa kugira ngo nze kuba nareba papa wanjye kubera ko indwara ye iri kugenda iba mbi cyane ubu ngubu nta kintu na kimwe nabasha gukora umupolisi kazi abaza umusore ati none kuri mumbwira ibyo ngibyo urumva wowe ari iki kindi gikomeye cyane ugiye kuba wakora umupolisi kazi arakomeza ati ariko rero ibintu byose uri muvuga ntago wakabaye nibura ukomeza kwitwara gutyo ugenda ukora ibyaha kubera rero utifashe ngo dusabe imbabazi ubu ngubu ngiye kukujyana tugufunge nuko umusore abaretse kugenda arongera inginga umupolisi kazi aramubwira ati rwose unyumve ntago ushobora kuba nagira ikindi kintu nkora ntago nakwemera kujya kure ya papa kubera ko papa wanjye arimo aragenda amera nabi nkeneye kumubira iruhande kandi nkamufasha uko bishoboka nuko umupolisi kazi abwira umusore ati ariko hari ubundi buryo bwinshi cyane wabikora umusore abaza umupolisi kazi ati ese ibyo bintu uri kumbwira ni ibihe ko papa wanjye ari wenyine ko nta wundi muntu wamufasha wowe uri
kumbwira ngo ubundi buryo nabikoramo nubuhe atubuse koko uragira ngo nzagende nzagaruke hano ariko yapfuye koko umupolisi kazi amaze kumva umusore ibyo abugenda mubwira aravuga ati rwose ndumva nange ibyo bintu pe byihariye none rero musore nange mbabarire nta kintu numva nabi gufashamo pe reka nkujyane bagufunge nuko umusore arakomeza yinginga umupolisi kazi arambwira ati nubwo ushaka kunjyana ndabizi neza kari wowe ufite uruhare runini cyane muri ibi ngibi none rero reka twumvikane umupolisi kazi aranga yanga ko bagira ibindi bintu bumvikana kuko byaba ibintu bitandukanye n'akazi ke umupolisi kazi arangije abwira umusore ati ngiye rwose ntago nafata akazi kanjye ngo ngashyire mu byago ngo ndikumvikana nawe buriya uko ndeba mu kazi mfite amateka adasanzwe y'uko ndi umukozi mwiza none rero ntago nashobora ibintu nk'ibyo ngibyo umusore arangije abwira umupolisi kazi atari ko wenda wandika nibura akanya gatoya ukabundetse kunjyana kandi nk'uko wabisezeranyije papa wanjye mbabarira akanya gatoya ungirire impuhwe kandi ubikorere papa umupolisi kazi aravuga ati rwose ndumva bitanshobokera nuko bakiri kuganira ibyo ngibyo papa w'umusore arongera aramuhamagara ati musore wanjye uri hehe koko ko ngukeneye umusore ati ndi hano papa ndi hano abwira umupolisi kazi ati ubu rero ngiye gutekera papa wanjye nimara kumutekera rwose ukora icyo ushaka unjyane muri gereza nuko barangije binjirana mu nzu nanone y'umusaza kugira ngo umusore ajye gutekera se hanyuma umupolisi kazi aze kumujyana nuko umusore abonye umupolisi kazi yamukurikiye aravuga ati ariko se koko urankurikiye wankunze se ariko kwari ukwijijisha ari umusore ubwe yari yamaze gukunda umupolisi kazi ndetse n'umupolisi kazi yari yamaze gukunda umusore ariko kubera ko bahuriye mu byaha habura n'umwe wabibwira undi nuko Mariya n'umupolisi kazi aravuga ati rwose ibyo bintu by'ubugoryi reka kubitekereza kandi ureke kubivuga nuko bagenda baganira umusore arimo ategurira papa w'amafunguro umusore arakomeza abaza umupolisi kazi ati se uzarekera kugenda nkurikira ryari noneho Mariana umupolisi kazi asubiza umusore ati rwose ngiye nzakomeza ngukurikirane kubera ko ndamuze ndetse gukurikirana ndabizi ko wacika ntabwo rero ushaka ko wacika kubera ko iki kirego ni njye uri kugikurikirana kandi njye ugikuriye umupolisi kazi arakomeza ati kandi nubwo bimeze gutyo nta nubwo uri igisore cyiza rwose byatuma ngukunda ariko yari ari kwihagararaho kuko yari yamaze kumenya ko ari umusore mwiza kandi umukeneye ukeneye n'ubufasha bwe ndetse ukeneye n'urukundo rwe nuko umusore amaze kumva ibyo ngibyo abaza umupolisi kazi ati se burya uri no kugenda ntekereza niba ndi mwiza cyangwa ndi mubi ese uri kubona ndi mwiza nuko umupolisi kazi arangije arijijisha abaza umusore ati ese ubundi papa wawe kuri kugenda umutegurira ibiryo ukamutegurira ka potaje ukaba utafashe imashini ya Brenda ibikora nuko umusore arasubiza ati papa wanjye nyine arihangana kuko turi abakene ntabwo amafaranga kugura iyo Brenda nayabona umupolisi kazi aravuga ati rwose umbabarire kandi wihangane umusore nawe abwira umupolisi kazi ati rwose urakoze cyane kubera ko ndetse nkaba nabasha gutegurira papa wanjye amafunguro arakomeza abwira umupolisi kazi ati ibyo ngibyo nkoreye bisobanuye ikintu kinini cyane ku buzima bwanjye nuko Mariana abwira umusore ati rwose ntago biri ngombwa cyane ko wanshimira kuko njye ubu ngubu ngiye kugufata nkujyane muri gereza nk'uko twamaze kubyumvikana nuko umusore arangije abwira Mariana ati ubu rero narangije mfata unjyane kandi ibyo uraba uri gukora ni akazi kawe rwose kora icyo ushaka ndakwihaye nuko umupolisi kazi amaze kubona ko umusore nta kibi ari kumuzanaho ndetse katari no kumuteraho amahane aramubwira ati rwose musore ibi bintu ntago ndabikora ntago ndakujyana muri gereza ndakwihorera uyu munsi ntago rwose ngufashe ngo nkujyane muri gereza nzabikora wenda ejo cyangwa ikindi gihe ntazi umupolisi kazi yari yamaze gukunda umusore ariko nanone abona ko umusore afite ibyago afite papa w'urwaye kandi yamaze gusezeranya papa we atazagambanira umuhungu we nuko iryo sezerano bagiranye bituma yiyemeza kudafata umusore ako kanya
Umupolisi kazi abwira umusore ati ngiye rwose kuva nabaho ntago ibintu nigeze mbikora ngo mbone igisambo nkireke ariko ndabikoze uno munsi kubera wowe kandi ubu ngubu ndumva noneho nakwiyemeza nkaba nabura n'ibintu byose kubera wowe. Nuko Mariana yiyemeza kurinda isezerano agiranye na papa w'umusore yanga kumujyana muri gereza kandi aravuga ati ikizambaho cyose kizambeho ariko nibura ubuzima bwawe na papa wawe bugende neza. Nuko arangije yereka umusore ikimenyetso cy'uko yamukunze ariko yanga kugira icyo avuga. Mariana ndetse na Ricardo baje kugira urukundo rukomeye cyane ndetse baza no kubana ariko babanira handi hano kure cyane abandi bapolisi batashoboraga kumenya ngo bazamenye ibyo Mariana yagiyemo. Ariko aho bari bagiye baza kugira ibyago ise w'umusore n'ubundi aza kwitaba Imana. Nuko umunsi umwe barimo batembera Mariana abwira Ricardo ati rwose ndabizi ukuntu wakundaga papa wawe ubu ngubu ngushimiye cyane ukuntu wemeye ugaturuka gereza kugira ngo uze kumarana na papa wawe imyaka ya nyuma y'ubuzima bwe. Umupolisi kazi arakomeza namubwira ati rwose ibyo ngibyo ndabigushimiye Ricardo. Umusore nawe abwira Mariana ati nanjye ndumva nishimye ko nakomeje gufasha papa nibura mu burwayi bwe agakomeza akishima kugeza ubwo yaje kuba yakwitaba Imana. Nakomeje kuba hamwe nawe uko nshoboye. Umupolisi kazi abwira umusore ati ibyo niko kuri rwose wakoze neza. Nuko umupolisi kazi arangije abwira umusore ati ubu ngubu ni igihe cyacu cyo gukomeza gufata inzozi ze ibyo yatwifurizaga kugira ngo bikomeze bibukuri. Uribuka ko yadusabye kugira ngo tuzamubyarira kuzukuru. Ubu rero ndagira ngo twongere dutoroke tujye ahandi hantu tujye kwibanira tuzamubyarire akuzukuru. Dutangirana umuryango ngewe nawe kandi umuryango mwiza. Umupolisi kazi arakomeza abwira umusore ati nge nizeye ko ahari ibi bintu byacu tugiye kujyamo tukuba ku muryango azabyishimira. Nuko umusore nawe abwira umupolisi kazi ati rwose ibintu urimo uravuga ni ukuri reka tubigenze gutyo kugira ngo papa wanjye akomeze yishime kandi atwishimire ahari. Umusore abwira Mariana ati ariko nubwo ibyo twabikora ubu ngubu ntago ngiye nshaka kongera kwihisha ndashaka kujya ahagaragara bakatubona bashaka bakamfunga. Mariana ati ariko sibyo nibyo utangiye kumbwira koko watumye siga ibyanjye byose nzamu buzima bwawe ngo tubane ubu ndashaka ko tukubakana umuryango none ngo ugiye kwiyereka abapolisi bagufunge. Nuko umusore arangije abwira umupolisi kazi ati reka nigaragaze kandi nzigaragaza bamboneye bamfunge. Umukobwa ati ariko ibyo nibyo urimo uravuga Ricardo ntabwo ibyo rwose ugomba kubikora. Nuko umusore arakomeza abwira umupolisi kazi ati ibintu nakoze byose by'ibyaha ngomba kubyishyura. Umupolisi akazi aramubwira ati rwose wigenda. Nuko umusore akomeza kubwira Mariana ati urabizi ko ndamutse ngiye nkasubira muri gereza nicyo kintu cyiza cyane cyaba kiruta ko nakomeza kwihisha. Nuko Mariana arangije abwira umusore ati ibyo nibyo rwose ukwiye kwigaragaza ariko niwigaragaza nanjye mfite ubwoba ko ntazongera kukubona kandi urabizi ko nagukunze nangiza nkareka byose ku bwawe kandi nujya muri gereza ntago nzongera kuba hamwe nawe ntago tuzongera kwibanira. Nuko umusore amaze kumva ibyo Mariana avuga aramubwira ati rwose ugomba gukora uko ushoboye ahubwo ukamfata ukanjyana kuri gereza bakamfunga kugira ngo ukomeze wigaragaze kuri umukozi w'umuhanga. Nuko Mariana abwira Ricardo ati ibyo ngibyo ntago nabikora. Nuko umusore arakomeza abwira umupolisi kazi ati rwose ngiye nafashe umwanzuro ubu ngubu ndashaka kujya muri gereza nkishyura ibyo nakoze kandi ndakwinginze umbabarire unyihanganire. Umupolisi kazi aravuga ati ngewe ntago nabyemera nta nubwo nzabikora kuko ninamuka nkugaragaje bakagufunga ntago nzongera kukubona ukundi rwose uzamara imyaka 10 yose muri gereza nanjye nzaba ndi umupfakazi iyo myaka yose. Nuko umusore abwira Mariana ati nge ibyo nakoze kwari kugira ngo nze mfashe papa ariko nanone ibyo nashakaga kugira ngo bimufashemo ntago byakunze kandi nanone kuba narabaye umujura kwari kugira ngo nkomeze mfashe papa.
nabyo kandi ndabyicuza uyu munsi. Nuko umusore arakomeza abwira umupolisi kazi ati, ntago nakongera kwemera ko umuryango wanjye nawe uzaba wonyine ndi muri gereza. Ubu rero ndagira ngo njye muri gereza nibura ahubwo imyaka yanjye y'igifungo mbanze nyumareyo, noneho nzagaruke meze neza ntekanye. Umupolisi kazi yinginga umusore ati, rwose iryo ni ikosa ryabaye, ni ikosa wakoze, ariko nanone nanjye ntago nshaka kukubura. Umusore arakomeza aratsimbarara abwira Maria ati, ntago njyewe nakwisubiraho kubyo nafatiye umwanzuro, ahubwo ubu ngubu njye nahamagaye n'abapolisi kugira ngo baze bamfati banjyane. Umupolisi kaza abaza umusore ngo, wakoze iki? Ubu se koko wahamagaye abapolisi utanambwiye? Ubu koko ntago wangambaniye Ricardo? Nuko umusore arangije abwira Maria ati, njyewe ibintu nakoze byose ni ukugira ngo ndebe ko twazagera ku nzozi zacu. Mariana aramubwira ati, njyewe inzozi zanjye ni ukuba hamwe nawe tukagumana. None se uragira ngo inzozi zanjye nzazigeraho gute kandi uri muri gereza? Atari ko kuki utabyumva Ricardo? Nuko umusore arakomeza abwira umupolisi kazi atari ko ufite inzozi nyinshi cyane, wibuka ko ufite n'inzozi zo kugira ngo uzagere akazi keza, ukomeze ube umukozi mwiza, ufite inzozi kandi zo kugira ngo tuzagire umuryango mwiza. Nuko rero tuza wumve ibyo nkubwira, njyewe ndagira ngo njye muri gereza igihano cyanjye nkirangize nzaveyo ntuje ntakihishahisha. Nawe kandi baramusaba bamenye ko usigaye ubana n'igisambo wahigaga byatuma akazi kawe gapfa. Umupolisi kazi arakomeza abwira umusore ati, ariko nubwo bimeze gutyo ntago njye nshaka kunsiga. Nuko umusore arangije yinginga Mariana ati, rwose nshyiramo amapingu unjyane, nibwo bazabona ko uri umukozi mwiza kandi nibwo uzaguma mu kazi kawe. Mariana aravuga ati, rwose ibyo bintu ntago nabikora. Umusore arakomeza aramwinginga ati, ibikore ihangane, rwose ndakwinginze bikore umfunge. Mariana ati, ntabyo nakora. Umusore n'agahinda kenshi arakomeza yinginga umupolisi kazi umusheri we, arabwira ati, rwose ihangane umfunge kuko ntago nakomeza kugenda nihishahisha, umunsi umwe bazamfata nkaguma muri gereza cyane bigatuma nawe uba wenyine kandi uri umuryango wanjye. Ihangane umfunge usigare amahoro mu kazi kawe, umunsi umwe nzarangiza igihano ngaruke twongere twibanire. Nutabikora ntago tuzigera duhagarara ngo dutuze, ntago njyewe nawe tuzigera twishimira buno buzima bwacu, kandi ibingibi nutabikora Mariana ntago nanjye nzigera nibabarira amafuti yanjye yose nagiye nkora. Nuko Mariana amaze kumva ko umusore ari mukuri akuramo amapingu aramufunga, ariko abikora afite agahinda kenshi cyane kubera urukundo rwinshi cyane aramufitiye n'isezerano yari yahaye se w'umusore ko bazemera bakabana kandi bakazamubyarira umwuzukuru. N'ukuntu yari yaramuhisemo agata byose agata akazi akaza kwibanira n'umusore kugira ngo akomeze amufashe. Yarangije aramubwira ati, rwose Ricardo sheri wanjye, ibintu uri kunkorera ntago nanjye nzabikubabarira, kuba uri gutuma njyewe ntuma unsiga kandi ari njyewe ubyikoreye. Nuko amaze kumushyiraho amapingu bagenzi be barahageze baravuga ati, rwose afande Mariana wakoze akazi gakomeye cyane kubufasha igisambo, nari mbizi ko rwose ibintu uzabishobora kuko uri umupolisi kazi w'umuhanga. Ariko icyo umupolisi mugenzi wa Mariana atarazi nuko bari basigaye bakundana kandi basigaye banabana ariko bakabikora mu ibanga rikomeye cyane. Nuko Mariana arangije abwira umupolisi mugenzi we ati, rwose umujyane muri gereza bamufunge. Ariko ibyo byose Mariana yabivuganye agahinda kenshi cyane kuko agiye gusigara wenyine agasigara ari umupfakazi. Guhera uwo munsi Mariana yabaye mu gahinda gakomeye cyane, nuko ararira amarira ariko abura uwamuhoza ndetse abura n'icyo yakora. Ntabwo arashoboye kuba yaburanira Ricardo ngo ye kujya muri gereza, ariko aremera baramujyana kandi bamujyana ari umwiyambikiye amapingu. Mu rukundo habamo ibyishimo hakabamo n'agahinda. Kuri no shuro Mariana nawe yahuye n'agahinda gakomeye cyane, yikundiye umusore ariko nanone niwe ugize uruhare rwo kugira ngo ajye muri gereza. Nuko Ricardo baragiye baramufunga akajya atekereza ibyo yakoze, agatekereza ahantu umushiri we yamusize, nawe kumva afite agahinda kenshi cyane.
Maria naragiye aba mu nzu y'iwabo wenyine abo mufakaze imyaka yose kugeza igihe Ricardo yaje kuzafungurirwa. Akajya akunda kujya gusura imva ya sebukwe akamubwira atariko kubera iki koko wemeye ko nkora ibi ngibi. Kubera iki wansabye kuzabyara umwuzukuru wawe nkakundana n'umuhungu wawe ari wo biteye? Nuko akajya akomeza kuvuga ati rwose Ricardo ibintu wankoreye ndakwanze. Watumye ngufunga kandi narifuzaga kubana nawe. Imyaka 10 yaje gushira Ricardo arafungurwa, afungurwa ku mahoro noneho adatorotse gereza. Nuko Mariana agiye hanze aramubona aravuga ati yowe ubusa noneho utashyura igisambo nanone, reka nongere ngufate ngusubizeyo kandi ushyire amaboko hejuru ngushyire amapingu nanone. Nuko Ricardo arangije abwira Mariana ati ubu ngubu ntago nkiri igisambo kundi, ubu ngubu muri gereza bandekuye, ubu ngubu ntago wasubizeho ngo bishoboke, n'undi wari wese ntago yabishobora. Nuko Mariana ariko arangije afata ipingu ararimwambika, arangije nawe araryiyambika aravuga ati ntago nakwemera kuzongera kunsiga ukundi. Ubu ngubu Ricardo ntago ushobora kuzongera kunsiga, tuzatujyana ahantu hose. Nuko guhera uwo munsi umunezero wa Ricardo ndetse na Mariana wongera kubyuka kandi bubaka umuryango wishimye, umuryango uzira gukomeza kwihishahisha abahunga wa polisi. Akazi ka Mariana nako kakomeje gutera imbere, ku kazi bakomeza kumwizera ndetse n'urukundo yakurikiye narwo ararubona kandi arubona mu mahoro. Mariana arakomeza abwira Ricardo ati hashize imyaka myinshi cyane ariko nanone ndacyagukunda kandi cyane. Naha ngaha gafilime k'urukundo karangiriye. Mariana umupolisi kazi yirukanye igisambo ariko aza kwisanga yagiye mu rukundo nacyo. Kandi nanone n'umusore nawe nubwo yari umujura ntabwo ari umwana mubi, byatewe n'ubukene kandi ari kugira ngo abone uko yita kuri se. Ibyo byose byo byatumye umupolisi kazi yumva ikibazo cye ndetse abona ko ari n'umwana mwiza ukuriye kuba yakundwa. Nuko baragiye bagira umuryango mwiza nk'uko se yabibifurizaga, umuryango uzira kuba bakongera guturuka no kwirukanka naho ukundi. Tukwibutse kingi arigira ubuzima TV, niba utarakana subscribe wabikora nonaha. Genda arigira ubuzima legend, bye bye naho ubutaha turabakunda cyane.